Karamengita bito cyane. Amahoro ntayo. Kumbona se uri kugenda utareba ufite ikihe kibazo muva? Ikibazo kinini kuko umwana mfite akana kakana kanjye kararwaye kararembye pe. Kamwe gato uretse kwibaruka kamwe gatoya kari kwa muganga kararembye. Ihangane, niyo mpamvu mbona usa nkaho ibibazo byakwishe, ariko ni ukwihangana muvandi. Ariko noneho ukuntu bimeze mba ngize icyo nanjye nkumarira, ariko reka ndebe umuntu gatoya hariya, ngewe mu kanya ndagaruka kukureba mu rugo ndebe ko hari icyo nagufasha muvandi. Wihangane kandi ni ugusenga, ihangane ariko uhagere kandi umfashe, nanjye ndashyiramo no gusenga, Nyagasani arakora byose pe. Urakoze cyane, ariko unyibuke uhagere. Urakoze cyane. Muri murakina mutari kuvamo. Mwe mwitonze yego. Tora wotangiye kino bugoryo. Ase wambaye bwana nayo gusa. Kuvuga ni ukuvamo, muravamo. Rero natsinze. Watsinze ufite joke. Watsinze ufite jokeri wowe. Ariko nawe wagira uri jokeri kabisa. Wowe wakozemo mbere ni igiti. Twongere dukine twongere. Mukira se ntabwo tubanze twe turagatumye. Wibuke ko turi gukina muri guteza. Meze mute? Turahanga nk'uko uri kubibona. None se byagenze bite hano? Tubona bari gukina amakarita wibaza nyine habaye ikiriyo. Ngo hari ikiriyo. Habaye ikiriyo. Hano hapfuye umuntu. Hapfuye umuntu. Si ngubwize habaye ikiriyo. Yapfuye. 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 Ihangane. Yapfuye. Ihangane. Ihangane. Yapfuye. Ihangane. Ubundi se. Yapfuye. Yavuyemo umwuka byarangiye. Ni ukuri kw'Imana. Si ubundi mwari muziranye? Twariganye. Izina ry'Imana twariganye. Izina se ntabwo ari ngombwa. Urabona iyo wiganye n'abantu benshi hari abo wibagirwa amazina. Ariko yapfuye. Yapfuye. Umuntu abare mufashe kurira we. Ihangane. Aye mufashe kurira. Hagarare. Ese ubundi mubaze. Uriya nyine twiganye i Lubumbashi. Twiganye no muri Senegal. Twari dufitanye gahunda zo kujyana i Buraya. Ariko urumva nyine apfuye afite amafaranga yanjye. Apfuye afite amafaranga yanjye. Urumva? Noneho 600 by'idolari nibyo yarandimo. Mugereke ababyeyi be ariko mwishyuze. Uretse ngo baze wa mugabo. Karame. Ubundi umuntu witabye Imana uramuzi neza. Yari afite Ndakubwira ngo twariganye. Yari afite imyaka Sinkubwira ngo twariganye. Ntabwo twiganye. uje kurwana. Ntabwo ari ukurwana ariko wintera agahinda. Yari afite imyaka ingahe? Iby'imyaka ntubimbaze, turangana. Karo ntabwo aricyo uragaruka. Turangana, ntabwo se tungana. Uretse ubundi ngo baze wa mugabo. Umwana wari umaze ibyumweru 2 mu bitaro, amaze ukwezi n'igice avutse, hakujyamo ideni gute? Mwiganye gute si mungana gute? Hapfuye uruhinja. Icyo cyumva ni wadapfa uruhinja se hapfuye. Ntabwo namenye ko hapfuye uruhinja ariko. Ariko kuko uwo ni dushaka kunkora mu mutwe. Ni wowe koko Mana, ni wowe ukukinagurira ku mwana wanjye. Ni ukuri. Ni wowe. Ntabwo nabimenye. Buriya ni wowe. Nagize ngo ni wowe wapfuye. Nagize ngo.